tu abakobwa bose bakunda udufilme twayanga cyane cyane abafite amabere wajyaho ni ibitambaro bamwe waza kugusura mu rugo ukamubwira uti zimya buja akagikura ngo kongera gapfurika Afurika cyane cyane b'inyamirambo kandi ahitwa za Matimba sha agikura akagira gutyuka ubwo yaje kugusura uti sheri ko wegereye buje wayijimije agapfunyura ikibere kikavayo abahungu imwe mujye mukora mukoresha imbaraga zanyu cyane ko umuhungu w'umukene nta mugore mwisi umukunda uretse nyina ijambo muryumve